Alo, twongeye kubasuhuza uyu munsi, nanone tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, aho turi buganire cyane cyane ku makuru mashya agendanye n'umuti mushyashya uzakoreshwa mu Rwanda guhera mu kwezi kwa munani kuzamura. Uwo muti ukaba witwa Lenacapavir. Lenacapavir rero ni umuti wemewe n'icyo bita FDA, Federal Drug Authority, mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize 2025. Akaba ari umuti uzakoreshwa mu rwego rwo kwirinda virusi itera sida, virusi ya sida. Ikibazo cy'uyu muti ntabwo ari uko wenda umuntu yavuga ngo ntiyifuza ko abantu birinda virusi itera sida, ariko ikibazo ni ibyo bita trials, igeragezwa ryakozwe kuri uwo muti mu gihugu cya Uganda ndetse no mu gihugu cya South Africa, aho bita Western Cape. Western Cape ubwo ni muri za Port Elizabeth, Eastern Cape ni muri za Cape Town. Iyo urebye rero nk'uvuze Port Elizabeth muri South Africa, izo quartier z'inyuma y'umujyi zo mu birabura, aho usanga baba mu tuzu tw'amabati, aho niho bagenda bagakorera trials. Yaba ari Eastern Cape, bakagenda bagakorera trials aho bita za Kairicha, hahandi icyo bita summer time, igihe cy'ubushuhe usanga izuba ryatse utuzu twose tugashya. Abaturage bahariya baba mu buzima bubi cyane cyane ndavuga abaturage baciriritse. Nta n'umunyafrika ucyuye mu buzima nk'ubwo bo babamo abaturage bahariya, ndetse n'umunyamahanga uje muri kiriya gihugu aba mu buzima nyine nk'ubwo abantu babamo busanzwe, akaba mu mijyi akabasha gukodesha, ariko bakavukire baho usanga babayeho nabi cyane. Aho rero niho bagiye bakorera ubushakashatsi bw'uyu muti bita Lenacapavir. Impamvu mfite impungenge kuri uyu muti, ni umuti umuntu yakiwutangira bamuhaye ibinini bakamuha n'inshinge. Iyo amaze kwitera inshinge inshuro ebyiri, kuko urushinge rumwe ni mu mezi 6 n'undi mu mezi 6, noneho yatangiye ibinini yiteye inshinge ayo mezi 2, noneho atangira kujya ajya gufata rumwe mu mezi 6. Ikibazo rero, impamvu umuti nabonye uteye ikibazo, nibyo bita elevation of liver enzymes. Ni ukuvuga ngo izo enzymes cyangwa se utwo tunyamwijima dushobora gutuma umwijima uturika mu buryo bwihuse. Ni ukuvuga ngo urwo rushinge ubwarwo nibaza ko rufite ubukana kurusha zimwe za corona. Mwabonye inshinge za corona ibibazo zateje, muri hagati ya 63 na 84 iyo babateraga aho Cape Town na Uganda, bahitaga babyimba, bamwe bakazana ibisebe biturika, hari n'abapfuye kubera ko boko kwahitaga kuzana amakanseri. Uwo rero niwo muti bagiye kuza bagatera abanyarwanda. Nari ndi kwibaza nimba trial yarabereye muri Uganda, indi kabera muri South Africa, kuki ibyo bihugu atari byo bifashe uwo muti bwa mbere. Uwo muti bakaba baje iwacu, bakaba bashaka kugira ngo ariho batangirira ku isi hose, barashaka gutangirira mu Rwanda gutanga uwo muti. Uwo muti ni wabo muri Amerika barawutinye, niho wakorewe, ariko ntabwo urebye nubwo ubwo ab'imiti bawemeye bo muri ibyo bihugu, ariko nta soko ryawuguze ngo ribe ryavuga ngo rirawucuruza, ngo baratangira kuwucuruza n'abantu, ntibaratangira. Noneho ukaba wakwibaza, ese dufite sida nyinshi kurusha iyi si yose?
kuki tutareka umuti ukazatangirira mu kindi gihugu, tukareba impfu z'abantu baho, tukareba uko imyijima iturika, uko impyiko ziturika, nimba bawutera ukuboko kukaba nk'ikinya, noneho bakazabona kuzana iwacu. Ubwo rero nubwo tuvuga gutya, burya amatwi arimo urupfu ntiyumva. Ni ukuvuga ngo uwo muti ushobora kuzica abanyarwanda benshi kurusha abo wagakishije, kubera ko mwibuke ngo abanyarwanda mwiteye inkingo za korona cyane, mufite 90%, bivuga ngo mufite ubudahangarwa bwo hasi. Rero nibongeraho uwo muti ku bantu bafite ubudahangarwa bwo hasi, noneho abantu bazajya bahita barangira ako kanya, kuko umwijima nugira ingufu nkeya ku muntu ufite ubudahangarwa bwo hasi, nta buzima. Ni ukuvuga ngo ni nko gufata igifaru ukajya kukirashisha umubu. Kubera ko already umuntu afite ibyo twavuze ko ibintu byitwa IgG4 antibodies, byo bita immunoglobulin class 4. Narabisobanuye muri video zashize, abazajya bashaka kumenya icyo bivuga bajye basubira inyuma. Hari E6 yari iri muri ziriya nyicamubiri karahabutaka. E6 igizwe na protein bita E6, ariko irimo virusi za papillomaviruses. Hari semiviruses 40 cyangwa se bwoko bwa virusi bwa 40. Hari parcoroite zari zirimo, kongeraho na spike protein artificial, byose bikagenda bikaba lipid nanoparticles. Ni ukuvuga ngo uduce tw'iyo miti yose nitwo twinjiye mu mibiri y'abantu, nitwo turi gushwanyaguza impyiko, umwijima, gushwanyaguza inyama zose 10 z'umubiri. Noneho rero twongereho n'uwo muti uvuga ngo urarinda sida, ariko uzakwica umwijima, uzakwangiza igifu, uzagutera umutwe udakira. Mu bo baziteye muri ibyo bihugu harimo n'ubu abatarakira imitwe, harimo abatarakira isereri, harimo abatarakira kuruka bakaba bakirukana n'uyu munsi, harimo abazanye inkovu nini cyane ku kuboko, hafi ubwo 85%. Ni benshi. Inkovu ku kuboko, gukomera ku kuboko, aho barutereye hahita haba ikibazo. Koko Banyarwanda, kuki ari mwe mwagatangiye uwo muti? Kuki mutakaretse ibindi bihugu bikawutangira, mwebwe mukazareberaho? Iyo ni sida mwirinda, cyangwa se ni systeme yindi yo kubakorera ubushakashatsi? Rero kuko nabivuze, amatwi arimo urupfu ntiyumva, habwirwa benshi hakumva beneyo. Ubwo uzajya gufata uwo muti ngo aririnda sida ni akazi ke, kuko sida ushobora kwinywera ibinini. Abantu turabizi bamaze imyaka 30 banywa ibinini, ariko umwijima ushobora gupfa mu myaka 2 ukaba uraturitse. Uwo mwijima ko n'abawuvuraga, abavuzaga imiti ya kinyarwanda bazi kuvura, ko basigaye ari bake cyane, batakinabaho benshi. Uzivuzaho umwijima waturikijwe n'imiti mvaruganda, ko iwituritsa ugasanga izo bita liver cells zangiritse, noneho kwiyurura no kwiyubaka ugasanga biragoranye. Ubwo rero abazi ubwenge, mukore uko urwo rukingo muzaba mureke abandi babanze bazitere, mwebwe murebe ibizababaho. Nimubona nta bibabayeho nyuma y'umwaka 1-2, aba aribwo muzajya gufata urwo rukingo ngo muririnda sida. Ahubwo se abantu bakwirinze gusambana, sida kwituruka mu busambanyi, abantu bakwirinze gusambana, nibyo byoroshye, aho kugira ngo ujye kwiteresha ibintu bizagenda bikugiraho ingaruka. Kuko ibintu byinshi twagiye tubona ko bigiraho ingaruka. Iyo ugiye mu bitaro bya Butaro, muri kanseri huzuye abagore,
impamvu huzuye abagore ni uko abagore aribo bafata imiti yo kugabanya urubyaro, family planning. Abagabo ni bakeya, nta mugabo ufata family planning. Huzuyeyo abagore. Abagore nibo barwaye kanseri mu Rwanda. Wenda ubu hiyongereho kanseri z'inyicamubiri karahabutaka, ariko mbere yuko batera inyicamubiri karahabutaka hari abagore benshi kubera imiti igabanya urubyaro. Ibintu rero byose bazana usanga ari byo abantu birukankira, ariko bikazabaviramo urupfu. Ni byiza rero ko abantu bamenya gushishoza, bakamenya gutekereza, bakamenya kwitegereza kugira ngo barinde ubuzima bwabo. Uyu munsi twavuze kuri coconut igihe kinini, ariko impamvu nyigarutseho ni uko abantu bari kurwara iyo nakwita repertorium ni icyo navuga ingobyi ihetse inyama zindi 10 z'umubiri. Hari inyama irimo imbere, ni ukuvuga ngo iri imbere y'urutirigongo, iri hariya ihetse inyama zindi 10 z'umubiri. Abantu bari kwirwara bakavuga ko bari kubabaramo hariya, abandi bakababara imbere aho amagufa yinjirira muri socket, abandi bakahababara imbere kubera ko haba harimo ururenda rugenda rumera nk'uruyonga, rwamara kuyonga noneho umuntu agatangira yumva ububabare kandi budakira, yajya kwa muganga bakamuha ya miti igabanya ububabare, nayo ntabwo igikora. Rero nicyo kibazo. Niyo mpamvu nagarutse kuri coconut ishobora kugenda igakemura icyo kibazo cyo mu ngingo, icyo kibazo gituma umusokoro mu mpyiko udakorwa neza. Twibukiranye ko coconut uyikubita hasi, ubundi ukaba wafata 1/3 cy'icyumweru kiri imbere ukakirya, uyu munsi ukakirya ejo, akandi gace ukakarya ejo bundi. Noneho ugasanga irafasha ibintu byinshi, irafasha imyanya y'ubuhumekero, irafasha inyama y'umutima, irafasha ubwonko bwawe, irafasha kuvana ikintu cyose cyitwa uburozi mu nyama 10 z'umubiri. Coconut ubusanzwe ivura amarozi. Iyo ubashije kuyivanga n'ibindi tuzabona, ubwayo ivura amarozi, ariko iyo bivanze n'ibindi tuzabona ishobora no kuvura indwara nyinshi cyane zigiye zikomeye. Hari ibyo wayivanga ikavuramo diyabete, hari ibyo wayivanga nayo ikagabanya uburwayi bwa kanseri y'umwijima, hari ibyo wayivanga nayo ikagabanya uburwayi bwa kanseri yo mu maraso, hari ibyo wayivanga nayo bikagabanya uburwayi bwa kanseri y'uruhu. Coconut ni ingirakamaro cyane ko ikize ku ntungamubiri nyinshi zigiye zitandukanye. Ni byiza ko muzajya mukora subscribe, mukareba video za kera, kuko iyi channel ntabwo nyitangiye ubu, nayitangiye kera, ariko nagendaga ntangira nkasubika kuko nabonaga abanyarwanda nta kintu bitayeho, ntacyo bitaho ku bintu by'ubuzima. Ni abantu bavuga ngo vision ntayihari y'abanyarwanda, kuko vision y'abanyarwanda, vision igira abantu bazaba bariho, vision ntabwo igira abantu bazaba bapfuye. Noneho rero muri mwe ni bangahe bazaba bariho muri 2050 iyo vision mwasetinze? Kubera ko abantu biteje uturemangingo mvamigabane 2030 sinzi ngo bazahageza. Turimo turabona abaganga bapfa, turimo turabona n'imiryango yabo ipfa, kandi aribo bavura abantu, aribo bavuga ngo bafite amabanga y'uburyo bavuramo, ariko ntayo. Mwe nimwe muzitaho, nimwe muzimenya, mukavana inyicamubiri karahabutaka mu buzima bwanyu, mukavana iyo myambi igishirira mu buzima bwanyu. Coconut rero muyikoreshe hejuru yo kubafasha mu ngingo hose, yo kubafasha kuri iyo repertorium, ingobyi iheka izindi nyama iri kugenda ishya, ikazamo na kanseri. Nta nubwo kanseri yayo zo bari kuzibona cyane, coconut izagenda ibafasha hari ibyo igira. Ikindi coconut
mu bibazo by'ubuhumekero, ingufu nkeya mu bihaha, yongera ingufu kuko ijya mu byo twita alveoli cyangwa air sacs cyangwa udushambure tw'ubuhumekero, ikongera igasohoramo imyanda yari irimo yose n'ibirenda byari birimo byose, noneho igasa niyongera kutwubaka. Iyo ni kokonati. Kokonati hari abafite ikibazo cyo kwibagirwa cyane, hari abafite ikibazo cy'isereri, cy'umutwe, hari abafite ikibazo cyo kubabara mu nda. Kokonati ikemura ibyo bibazo byose. Ni byiza rero muyikoreshe, ariko nongere nsubiremo uriya muti w'inshinge bavuga ngo urarinda sida, abafite ubwenge ntibawitere. Mubanze mutegereze murebe abazawitera ibizababaho, hanyuma mutangire mubitekereze hashize nk'imyaka 2. Mwirinde. Naho ubundi ushobora kwitera ikintu kikakwica kandi ibinini bya sida bari kuzabinywa niyo myaka 30-40 igashira. Rero abantu bajye bakoresha ubwenge, abantu bajye batekereza. Murakoze, mwari kumwe na Master Kata. Mugire ibihe byiza, naho ubutaha.